Hindi nagahol. Ako tuga. Ninzi ko aviri mu cyaro wahindutse. Ariko nabonye byararushijeho gukora. Mbona byararenze hanyuma kabisa. Isema nahindutse kandi nugutavuga. Nawe se ndavuye mu cyaro ntaramenywa. Sibyo? None rero Suna yaraje. Sibyo? Areshoka yaraje. Ikiroso cyaraje. Gusumba aho ntahindutse ari rero. Oya ntabwo ari ibyo nari nshatse kuvuga. Mu bijyanye n'imyitwarire. Nawe se do wavuye mu cyaro bakwirukaho kubera abakobwa b'abandi. None wageze mu mujyi usigaye ari mucotse umuntu. Ariko icyo mbona ndabona uri kwikururira ribu wowe. Banze ko uri umusenzi sana kabisa. Ese mane urumva utaririye abana muri ghetto. Urumva iyo ghetto yabimaze. Uri umukaritasi cyane kabisa. Niba ari n'ibyo washaka kumvuga mane. Toka. Halo. Meze tebe. Ikinabaye nuko Meze neza. Wansanga kwa kote tukavugana muri kurushaka. Nasi cyangwa ise. Sawa ingute ndagutegereje. Icyo wanga murahura koko. Suri nagiye guterwa inda ya mukene narebaga hewe. Ariko ntacyo ubwo nongeye kwigarurira umutima wa Rugamba. Ndaka sino jeride. Nagiye kubona mbona aje mu gitondo. Nazanye umukozi ngo tumuhe akazi ko kutajije. Kuneka seneza. Vraiment. Kase neza cyane. Nabambonye umujaride mukwemeje. Aranyemeje. Ni byiza cyane. Kase neza cyane rwose. Ni byiza kabisa. Nanjye ndabona yikase neza. Mana we bagiye kumvumbura koko ntaragera ku mugambi wanjye.
gusa ngomba gukoresha uko nshoboye kose nkawugeraho vuba batari bamvumbura. Ariko ngiye gukoresha buryo iyi ndayishyira kuri Rugamba. Ntabwo ko twageze hano twarengeje n'ibyo. Ntabwo wasize umunsi wose. Oh baby, meze bite? Sho. Use ni gucyo nkumbuye? Birahagije. Kamuri no myinsi cyane. Ndasicara. Sibishize tutabona ntago bari gucyukuye kuza nzubu. Ariko basayibira guhanda. Ariko nakubwiye ko birahagije. Atawe? Abantu banditse Guhinduka cyane cyane pe. Kandi ntago ari byiza. Imeze neza. Meze neza. Wavuye mu bigize mu rugo. Ese ni kwa rya fomu mbwira ibyuma magaye. Iminsi bishize tutabona ntago bari gucyo twagahuye tumeze. Nyine mbwira. Ndikubona banzi ikintu ushaka base bakuzane fanta. Wangireka kwigira gutyo. Ndi mushya se maso yawe. Claude nzana fanta orange aho ngaho. None si ntabwo umbwira amakuru y'iminsi ku muntu bimeze umaze iminsi guhamagara. Nta kibazo naharaye tugafungura tugafungura. Kubona utameze neza kandi ugomba kumva ikibazo. Ako nta kibazo. None si nshaka kumenya amakuru yawe n'umwana. Umwana? Usibye ko nikumva ubisetse ntabwo nkwite. Bongo twitira. Ibyo byonyine se bihagije kumenya uko ubayeho n'umwana wanjye. Kwanza njye nkubwira icyari kinzanye. Uri neza amatwi. Guhera uyu munsi wibagirwa izina Teta ko mwaba mwarigeze kumenyana. Uri seriye cyangwa? Ngo usubiriremo. Teta, umwana wanjye we guhera uyu munsi kugira isaha ntuzigere wongera kumva ko izina Teta mwaba mwarigeze kumenyana. none se umwana wanjye kuva ryari ko ngutwite? ntawe ariko ngumwetiye ntabwo ari wanyibwiye ko naguteye. Njyewe ntari ndani. Teta, itiri kuvuga uri seriye cyangwa wamutera inda ntabwo ari wabinyibwiriye. Burya narakubeshyaga. Warambeshyaga nanjye ubwawe nzi ko nari gutenga warambeshyaga. Umva cyane ko
utari wigeze unteguza nanjye namenye ko ugiye kwintera ndabikurikiye ku ruhande nukuri ndaye gupima ntabyo uzi teta ndakurasa mfa kwanza nanyibagiwe nzaramuka hari ahantu mbyumvishije hanze no gupfa uzapfa teta ari ubutaha buriya muga mbese muri kumwe na boss wawe nje nayo nakuvumbuye kare semana kuriya ntabwo ari kozi no mu baby muri kumwe nayo aho waseke none wari ukoze ubishaka reka mani buriya nje ntabwo mashaka kwivangira mu buzima nuko mbabona akomana bwa mubebe watumye ntirira mani ahapyo uko mwana nakubura genda ujye kwa kadugo kongera ukagaruka wiruka nayo ngufitiye inkuru nziza mani ya munsi wafeke buriya warame mu kirori cyari ko twakubonye ko nari gifite imana uriya munsi nayo ngufitiye inkuru iryoshye buriya se nkuru iryoshye nkuriya mutoto zirekana na biriya mani kandi wowe icyo mbona hafi bazakugarukiriza ni magerageza ariko mani ari wowe buriya uri kumwe na ribo nuko utabizi mani reka nkubwire hari ikintu utazi uribuka bashiki bacu bateruye njyewe ndi guhorora bashiki banjye nanjye mani mbese abari bashiki bacu bateruye ntabwo bari abantu genda no mu cyaro ndabizi sha uvuye bakubuza aho buri rero mba baranirira abana muri ghetto ko nta kintu nta bundi buzima uzabona burenze ubwo muri ghetto mani buriya barahamemukiye mwana ko umwana mutoto yahise agenda yivumbuye mani gawana igihe cyo kuvuga mwana ntabwo nirinze Mwiriwe kwa rugamba. yewe nawe nawe ujya amakuru Ko nta mafaranga y'inzu yanjye umereza. Ndimo kukubwira ngo ko nta mafaranga y'inzu yanjye umereza. Amezi 3 yose utanyishyura. babuje nyine urabyumva nyine rwose amaze iminsi adahari Ntabwo murya. babuje nyine turarya nyine ariko n'uburyo turyamo nyine nawe urabyumva No, ndakubwiye ngo amafaranga y'inzu yanjye y'amezi 3 ndi kuyashaka. Bitari ibyo ngibyo ndagwatira. Ndagwatira pe. none se mu makuru yaje kandi amafaranga azaboneka ejo urabaho Amafaranga azaboneka ejo. ntabwo tuzi amafaranga azaba ari nta kibazo amafaranga azaboneka Ejo amafaranga azaboneka. nta kibazo rwose bwumve amafaranga ejo azaboneka ahubwo ejo uzohereza umwana ntusire unabone kuza kuyabura uzohereza umwana aze kuyabura nta kibazo Okay. Kanyanga ejo ntabwo ari kure. nta kibazo kabisa ejo uzohereza umwana nta kibazo azaboneka Sawa? Uramuka. uramukije uriya ndi mabuja mani akabura amabere muraseka byabagendera bihita kabisa aha ni mu mujyi amafaranga zizayakura aha ni mu mujyi mani jya witonda mani wowe impamvu muhora wongera kumenya umujyi ejo naza wenda ejo azasasanze simpari ubundi batamufunga ngo ukora ingofero mbese uzafunga mani aho turi bakamutumye umujyi twarawize urumva amafaranga sinazayabona mani wagiye ku cyo cyane n'izi ngizo zanagoye kwanza ninjye mukuru hajya ureka nta nk'ibi binyuse bavuga ngo amafaranga uzashaka bane batakuzingisha aba ndura
Jose? Mama. Wino mama. Nakwitabye mama. Genda ujye kwa rugamba. Akumira amafaranga y'inzu y'amezi 3. Nurangiza ubanze miliyoni 90. Hajya mama, rugamba n'uwo. Babandi bari muri ya nzu yacu bari inyuma ya gare. Hari inyuma ya gare gitamu cy'umutuku. Okay. Okay, nuriya. Yes. Okay, sawa. Wihute. Nari ukimenye gahunda. Okay, sawa. Abantu bahamagara kano kabebi ka teta uzi kuva cya Lionel cyagiye mu kazi ntabwo kiri bwongere kumvangira nihamagare kara kabebi twiriranwe hano kiriwe kari kumara irungu ubundi nta heza nk'isi. Hello baby, umeze ute se? Wagiye ku ishuri se? Ese SMS nayo nkohereje ntabwo warayibonye? Ko nta kintu nabonye, nta kintu wansubije. Okay, gusa nizere nyine ko wabigenje kwa kundi ujye ubigenza nyine, sibyo se? Kuramo akanifomu nyine uteramo utundi twenda nyine kujya nta muntu wayo kuko bimeze to. Ya, ndabireka ndabizi bayo wese umutara. None no mukuntu diru zimeze, sibyo? Umunsi niriwe mu rugo nyine ntabwo nigeze njya mu kazi, sibyo? Tubikora nyine kwaje niba urasimbuka urupangu nabo urareba ukubeshya nyine ewana ubu ngezeho mu kanya gato kabisa. Ndumva afite irungu mani ngwe natwiranga mani ndi njyenyine. Nyarutsa kabisa. Sawa. Ifiriti sha ndabarya sha kizaba nzanga umuti mwene muze. Nari nzi ko aho rugamba ruriye mu cyaro yahindutse. Ahubwo ndabona byararushijeho gukomera. Sari icyo nakagombye gukora. Ntabwo nakomeza kureba ibintu bikomeje gupfapfana. Karibu baby. Levayo. Karibu. Dia ntabwo ndi mubibuka abantu. Mwese barahaguruka nansuhuza. Urashaka kumusuhuza. Hafi mani turasuhuzanya muri bwa buryo mani. Ntabwo ngwino abantu. Aho basi bawicaye nyine, bawicaye nayo ndamusuhuza ndaretse ko namusuhuza bihagije. Shabeze neza. Shuri rero naritarutse. Cyane. Usukana n'ubukumbuye. Ntabwo bandusha. Bishobora to kuza kwirirwa hano nyine bafite akazi guhamagara abantu. Mama mbizi ko twanenga kwase kandi arangira abizi nyine. Meze neza ariko. Ariko reba iminsi ishize so wumva Nisika bayishuri. Kaza cyawe akomeje nyigira abadanje basa n'uyu munsi ra. Shari batsigira byumva. Nta kibazo. Ibibazo byawe none barumbwira wa. Wapi.
ndabizi uriya wasanga uri kundagira tu. Ushaka kuryama? Waryamye se? Amahirwe se nayagira. Maze njya mu muntu uri gukomanga. Rugamba, wiriwe? Amakuru. Amakuru ni meza. Ushaka iki? Rugamba, mama yantumye amafaranga y'inzu ngo nze nyatware. Amafaranga y'inzu? Okay. Hadi ngoye. Sasa icyo nagize ikibazo. Njya kuri banki, ngeze kuri banki nyine nsanga amafaranga ntabwo bari bayashyira kuri konti. Ngerageje no guhamagara bosi nsanga nimero ye ntabwo icana. Gusa ndaza gusubirayo mu kanya bwana waza kuza kugaruka kuyatora nta kibazo. Naza kugaruka. Kuyatora nta kibazo ko mu kanya ndasubirayo njye kureba ko bayashyizeho ntacyo. Okay, nta kibazo, reka mbe ngiye. Agenda ngeze mu byanjye. Ifiriti ikaba mayoneze kabisa. Ifiriti irahiye ngo mbe nayo nzayirye kabisa. Ngomba kwishakira mayoneze nkazayirya. Umva! Yego, naje. Wayimpaye. Ino. Nyine urumva naza no kuguhamagara. Naza guhamagara ukaza kuyatora nyine nyaza. Nimero ya telefone. Bose navugira nimero ya mail. Nyine urumva mere nimero ndayifite ariko ntabwo naza namurushya kandi n'ubundi niwe yari yatumye urumva niwe n'ubundi ugomba kuza kugaruka kuyatora. Okay, nta kibazo. Reka mbe nyitwaye tu. Ni 07 karindwi, magana atatu mirongo itanu na gatandatu, 93. Nawe ndaza guhamagara. Okay. Nese sheri ko watinze. N'abana baba bagenda bari kuyoboza iyo barangire gusinza ahantu baranenza abo bakomeza rero bahakanira ntibumva. Ariko sheri twikomereze gahunda zacu. Nasikaye tugiye kwiryamira mu. Umunsi ariko bize abantu. Bagize utari bumbeshe. Sheri musimiko. Okay, sheri. Uzima mvugo ko. Newe nakomeze n'ababyeyi banjye. Kutese. Umvuye iyo mwatsa ikintu cyose urakirimo. Ariko nta kintu bawe. Ese mu rugo ntabwo babiguha. Hello. Hey. Nona. Yihutirwa. Okay. Sawa noneho reka nzi. Nawe nta kibazo. Sheri ku kazi barampamagaye byihutirwa ngo barangeneye. Nihangane kabisa. Sibyo?
waramamagaye byihutirwa ku kazi kandi sizigo ni ikibazo gikomeye kibaye. Ahubwo Sheri nini urabyumva nanjye ntago ari njye kandi siko nari naguhamagaye ngo ukeneye ngira ngo twiriranwe nyine tugirane ibihe byiza kandi urumva ko bamamagaye nawe uri kubyumva ko bankeneye ku kazi byihutirwa. Sheri urumva utari icyo wambwira. Nanjye ntabwo nzi ikibazo cyahabaye kabisa kandi urabizi nawe gusa n'inyo utari ugukeneye kwe kuva igihe byibuze nari mbashije guprofita amahirwe ngize ayo mahirwe noneho nyemereye ko uyu munsi uri bunshimishe none ndebera. Sinabwo nzi kubyiyumvisha. Sheri ahubwo rwose yangane kabisa ahubwo ubutaha wowe ntugire ikibazo utaha njye nawe Nihangane na telefone noneho nzayikuraho n'amatwi nzashyiramo ipamba ntugire ikibazo kabisa sibyo ahubwo mbisigaye ko si yaba wari wayikuyeho hari uko biba bibaye. Sheri ariko ntabwo nari nzi ko ibi ngibi biri buze kuba ntabwo nari mbizi rwose kandi nakujyaho dufite umwanya uhagije petit frere yagiye ku kazi kandi ataha nimugoroba urumva ko twari kugirana ibihe byiza kabisa none telefone rero ntabwo twari nari nzi ko icyo kibazo kibuze kuba ku kazi ko bari bazi ko ndi muri konje. Gusa icyo ngicyo ntikiri kumbwira Sheri ihangane kabisa nanjye ntabwo nari nigeze siko nari nabipanze sibyo nanjye nari profite ngize amahirwe tugirana ibihe byiza. ntabwo uzi uburyo nsize. Ihangane kabisa ubutaha nzagerageza telefone nzayikuraho amatwi nyashyiremo ipamba n'umuntu uzakomanga ntabwo nzabyumva wowe ntugire ikibazo rwose ubutaha. Rwose utabikoze. Sheri uzi ko nari byiteze nari nakujyaho petit frere adahari ari kandi iyo yagiye ku kazi ataha nimugoroba ubwo rero urumva ko telefone se nayigeze. Sheri itegura tugenda ahubwo mfata akamoto vuba ngere ku kazi. Wakambara sinditeguramo ibiki. Nino tugende Sheri mbabarira kabisa ihangane kabisa tugenda fata akamoto. Ihangane turimo kugushakira umukozi wo kugufasha ihangane ugakora gusa nakunze tu none se Jose uramujerete niyo mukuye bakasira jarete mama uramujerete niyo nayito kuri botike muranaho ibikoresho urabizi ko jeta kera yariraye n'ukuri Jose tuteye kumugurira none se Jose mama kubenzi cyaka kazajya hora bakajya mama nayifashe okay akazi karakwiye hano papa nawe urabibona ko
jardine mwarangizanyije neza. Twarangije neza nta kibazo papa. Ni byiza na mama wawe yemeye. Mama nawe wemeye. Ukuntu nemeye. Yakoze neza pe. None si ko yatwara abajaridine bose ukabanga urawabyemeye. Niko baniciraga jaride. Urawe yakoze neza. Urarange nemeye pe. Yakoze neza po. None se mama wambaye agasirabura kuri diya. Jose, akazi uyu mwana bitarimo kuvuga Nakumvise. akazi kamuvugishije none ari gusabira n'umujaridine ngo baraje none se yakubwiye ko akazi ko muhungu Ariko mama ati agashobora. yabikubwiye se Yabimbwiye ariko ari diya agashobora. ubwirwa n'ikise ko yagashobora kandi atakubwiye ngo umurage kubera akazi kari kukuvugisha urukumva ashaka ko yaza kugufasha Mama Jose ihangane kari kugana na papa wawe turaza kumushakira mbaye mbashimiye mbese. Jose, akazi karakwishe none urimo urasara umujaridine mu kazi. Umujaridine ntabwo akora akazi ko mu rugo n'umujaridine. Ariko papa nawe urimo urashyigikira mama koko. Akazi kuriya kuze kariya ntabwo ari akazi. Turi mu cyaro twarahingaga tukabyuka mu gitondo saa 12 tukajya guhinga ngaho tugataha saa 5 n'umutwaro w'ibyatsi ku mutwe cyangwa se w'inkwi tugasubira kujya gutera intabire none se Papa nawe warahinze se guhinga gusa byoroshye wakoraga mu biganza umuntu wamusubiza ukagira ngo umuhaye mu kirenge. Papa ntabwo nabyemera ko wahinze. twarahinze ibi byose ubona twagezeho mama nawe naguhinga twarahinze yamuvutse ejo bundi mugomba gukora Mama ntumbire ntabwo ntazakunda.